ndagutuje kandi mbaha ikaze, ndagira ngo ibintu tugiye kuganiraho ntaragira narabaha ikaze, ndagira ngo ibintu tugiye kuganiraho tuze kuba amaso kandi tube update kugira ngo tuganire kuri kimwe ku kindi, duhane ibitekerezo, turebe nibiki bigenda, turebe niba bimeze bitya se bizarangira bite, niba tubona iyi si meze gutya iri kudutwara gutya ariko byanarenga umubyeyi n'umwana ugasanga biregagije inshingano. Aho uyu munsi wa none ushobora gusanga umukobwa n'umuhungu bari guhurira kuri izi mbuga bagakundana, bamara gukundana ubukwe bugataha umukobwa ari mu Rwanda cyangwa se umusore ari muri Amerika cyangwa umukobwa ari muri Amerika, bikaba ngombwa ko umwe muri bo yongera gufata urugendo akerekeza mu kazi ke ka buri munsi. Rimwe ntabwo azi ngo umugore yashatse cyangwa se umugabo yashatse asize bimeze bite. nigeze gutabuke umwe bw'umuvandimwe mu byukuri ntago bari bafite n'ubuzima bukomeye cyangwa se ubuzima buri hejuru, yenda nk'ubwo dushobora kuvuga tuti yenda umuntu afite akazi kamuhimbumbi magana cyangwa se kamuhimba miliyoni zinga, ibyo bitumye nyine asiga urugo rwe. Kimwe ngiye no mu bintu ntumva neza cyangwa se ntabasha gushyikira mu bitekerezo byanjye, ari nayo tuza kwibaza ngo umubyeyi muri iyi si y'ikoranabuhanga agomba kwitwara ate. Ni ikiganiro ngira ngo mwebwe babyeyi muri kutwumva muze kuduha ibitekerezo, abasore n'inkumi, urubyiruko n'abana muze kuduha ibitekerezo, kuko ni ikiganiro ngiye gukora cyangwa se tugiye kuganira twateguye kugira ngo byibuze tubashe kugira aho twagera, by'umwihariko nguhaye ikaze wowe utese amatwi uru rubuga rwa Kwiringira TV, rubuga tunyuzaho ibitekerezo nawe ukanyuzaho ibitekerezo nawe ukabasha kuhumvira byinshi byakubaka. Nshimire mwebwe mwamaze gusubscribinga, nibyo narindi kuvuga ugasanga umusore n'umukobwa wakoze ubukwe, umusore se yisubirira mu kazi, ntabwo azi ngo umugore ashatse asize bimeze bite, aragiye yibera iyo ngiyo imyaka iri kubisa meza ari kubise, umukobwa cyangwa se nyamukobwa nawe cyangwa nyamugore nawe abayaho kwezi kumwe arabona nta gihinduka, amezi abiri arabona nta gihinduka, atatu arabona nta gihinduka, gatangira kirebera muri babandi babashutibe babasore cyangwa se babagabo bavunaga bavuganaga umunsi ku munsi, icyo yashakaga na adresse cyangwa se icyo afite na adresse, ariko nawe ubwo adresse mu iyo adresse mu kuyigira hari ubwo ushobora gusanga kuba umurakare mu rugo. Nawe rero abigizwe na mugenzi we bashakanye aba ari we ubigize muri ugasanga rero bibaye ngombwa ko havuka umwana muri urwo rugo, umwana ntabwo azi kubera ko umugabo nyine atari muri urugo, umwana azaza umugabo ajya azagarukira aci yavuye mu kazi cyangwa se avuye muri misiyo azaba azi ku mwana ruwe, umwana we mu kubona wa mugabo wundi winjiye mu rugo kizakorwa azakubitwa n'inkuba yatangire kwiyumvamo amaraso, atangire gushaka uburyo yakiyumvamo amaraso ari kumwitirirwa ngo nise kandi mu byukuri atari se, ugasanga rero ni ikibazo. Ngenda saba ku ruhande rwanjye babyeyi mutwumva, basore n'inkumi muri guteganya kubaka urugo, nyabuneka gira umwanya wo guhereza urugo rwawe umwanya uhagije kugira ngo byibuze n'akakazi ugakore. Ese ko kuki udatekereza ko niba ufite akazi yo mu mahanga kaguhemba miliyoni ebyiri cyangwa miliyoni eshatu umugore ukamusiga mucyo cyangwa se umugabo ukishimira kumusiga wenyine kandi mushingiranwe ngo mube umugabo n'umugore mube umwe, icyo gihe muracyari umwe? Ntabwo ibyo bintu rero bizashoboka. Ni handi ushobora kuzasanga umubyeyi abyaye umwana ugasanga na bwa burere nabwo kubera iki? Iteka n'iteka yego turi mu isi y'ikoranabuhanga aho umwana ashobora kuba n'umubyeyi umubyara rimwe mu cyumweru, ibyo nabyo ntabwo ari ibintu bizima. Hari ababaye badukurikira bari muri Minisiteri y'umuco bagakwire y'umuco n'umuryango n'umuco ego, ariko ndakeka bira usibyo ifite umuryango mu nshingano yagakwiye gukangurira ababyeyi guhereza umwanya abana babo. Ndabyibuka kera nkiri mu cyaro cyangwa se tukiri mu cyaro kubakuriye mu cyaro, iyo wabaga ufite umubyeyi upagasa yarazaga avuye mu gupagasa, icyazaga kiri mu mutwe we, ubwo ndavuga aho nakuriye njyewe cyangwa se aho narerewe ku babyeyi banjye banderaga, yazaga igitekerezo kiri ku bana
bwa mbere ye atubaza amasomo yagenze ate kuko urumva yagendaga yari umutayeri byasabaga kugira ngo agende ajye gupagasa nyine ateye kuba ari mu rugo mu yindi minsi ariko ku munsi wo kuwa gatanu cyangwa se ku munsi wo kuwa nyuma ku badivantiste ku bandi ku munsi wo kuwa gatanu wabaga ari umunsi udasanzwe ku buryo twabaga dufite ubwoba twabaga dufite ibitekerezo bihanitse biri kure cyane kuko twavuga ko yarazaga katubaza amasomo yagenze ate tukazana amasomo amakayi yose aho ava kagera aho buri kintu cyose kakubaza kuko murabizi ko mu ishuri warandikaga ugashyiraho itariki y'igihe wandikiye note ibyo rero ntabwo wabibwirizwaga na mwarimu twebwe wabibwirizwaga n'umubyeyi ati iyi tariki niyi nzajye mbona ibyo wanditse kandi ibyo wanditse njye mbona ubinsobanurira kandi kuri uwo munsi uzajya umana ho mwaka ni ukuri wabaga ari umunsi ukomeye kuri twebwe wabaga ari umunsi wo kwisubiramo wabaga ari umunsi ukomeye none tukava mu by'amasomo tukajya no mu cyitwa bibiliya iyo twabaga tuvuye gusenga ku isabato noneho byabaga ari ibindi ni mugoroba mbere yuko asubira mu kazi twarabazwaga mwiziki isomo ryagufashije ni irihe dusomere ugasoma ukubitwa kugira ngo ukunde ugusome ariko byaradufashije nyine byatumye tuba bo tubi uyu munsi wa none ubwo uko ni nako kandi ibyo byose biri ku ishuri ni nako nibigaruka mu rugo igihe wabaga wasuzuga umubyeyi mwabaga mwasigaranye cyangwa se bakuru bawe nabwo byabaga ari ibindi ku buryo washoboraga gusanga umwana ku wa gatanu cyangwa se ku wa nyuma ushobora kuba wakubitwa nk'inkoni nyinshi kubera iki warasuzuguye nyuma yo gusuzugura ku ishuri ntibyagenze neza nyuma yo kutagenda neza wakoze ibindi so rero iyi si y'ikoranabuhanga ari nacyo kintu tugiye kuganira tuvuga twibaza tuti umubyeyi muri iyi si y'ikoranabuhanga ari kurira te cyangwa se turukurerwa dute muri bino bihe bisa nkaho bigoye mu by'ukuri umubyeyi arabaho akaba hari umuntu ujya mu kazi bugacya mu gitondo akabyukira mu kazi akava mu kazi saa 11 cyangwa se saa 12 ajya ku ishuri ubwo akava ku kazi ni nako ahirima nari gushaka uburyo yagera ku ishuri n'imodoka n'ibindi bintu na stress na mbutiyaje n'ibindi nk'ibyo akava ku ishuri saa 5 z'ijoro akagera mu rugo byibuza saa 6 z'ijoro agasanga abana baryamye abataryamye nabo ubwo bari ku mbuga nkoranyambaga bari mu mafilime bari mu bindi byinshi bigiye bitandukanye kuko urumva niba umwana adafite umuntu ushobora kumuhedinga ngo amubwire ngo kora iki ngiki urumva igikurikiraho si byo umukozi umupapa umumama cyangwa se abadufasha mu ngo zacu abo bose barakenewe ariko kandi nubwo aba bakenewe cyane cyane abana barabakeneye bombi uyu munsi umubyeyi abyara umwana w'umupapa umubyeyi w'umupapa akumva ko umwana ari uwiki ari uw'umumama umubyeyi w'umumama nawe akumva ko umwana ari uw'umukozi hari ikintu rero byaje kuba ibindi byamaze kuba nk'umuco aho usanga ngo niba umubyeyi yari afite akazi yamara kubyara yasa nk'umuntu ubwiye ngo ahagarikwa ku kazi ubanze wite ku mwana ugasanga bibaye ibindi kandi mu by'ukuri dutekereze uyu munsi wa none ubwo burere turi guha abana bacu dutekereze iyo mico iri kuva mu mahanga benshi wagabo ugatangira kubona umwana yabyiruka atangira kumenya kwambara ijipo ugatangira ari kubona ari kwambara akajipo k'amahenure ntugire n'icyo ubikoraho cyagiye agifite igihe cyo gucyaho ntabwo wigeze ubona umwanya nyine wo kugira ngo byibuza ubashe kumuganiriza mubwire uti mwana wanjye urabona ibi ngibi ntabwo bimeze neza ubwo ndi kuvuga ku ruhare rw'umubyeyi kuko umubyeyi niwe ubasha kubana n'umwana cyane n'umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa akuriye muri bwa buzima bwo ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram kuri Facebook ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye kuri WhatsApp aho ahahurira n'umusore wa musore bahuriye bikarangira gahunda ari ukugira iki ari ukuryamana kubera iki ibyo babona mu mafilime ibyo babona ahandi hagiye hatandukanye nicyo biri kubategeka rero nitu twibaze n'ibikomeza kugenda gutya twibaze n'ibikomeza kumera gutya uko ubuzima bushobora kuzadutwara ubwo ni ku mwana w'umukobwa muri ya mimerere ye ikiri hafi gato itaragera kure birabaye atangiye gupfundura amabere cyangwa se atangiye
Reka tubivuge, ndatangiye kubona yamaze kugira igihinduka ku mubiri we, yatangiye kumera amabere, yenda yatangiye kubona ku mubiri we hari ikintu kiri gutangira guhinduka. Icya mbere yabibonye kuri bagenzi be barabimubwiye, na ibyo bihe nabyo abigezemo. Ibyo bihe iyo bigezemo rero, igikurikiraho wa mubyeyi niba atabashije kumukurikirana, agakomeza akaba mu buzima bwo kwisanzura, agakomeza akaba mu buzima bwo kwimenya, akimenya kandi afite ababyeyi, aho ushobora kuganira n'umubyeyi umunsi wa none ati kuki abana banjye barananiye, ati yewe, ati nanga nawe urabafite, ubwo uwo ni wa wundi utabafite, ati cecekere, wa wundi utabafite, ati cecekere, wa wundi ubafite, ati cecekere, natwe tubafite baratunaniye. Waganira n'umwana ati mfite agahinda, napfushije mama, napfushije papa, tisha byihorera, ati natwe tubafite ntacyo batumariye. Sibyo, kubera iki? Ntago bahawe umwanya, ntago bahawe ibisobanuro by'ubuzima bwabo, ntago bahawe umwanya wo kugira umwanya uhagije wo kwiga ku buzima bwabo, cyangwa se wo kuganirizwa ku buzima bwabo. Birashoboka ko ushobora kuba uri bize, ariko menya kuko waba uri bize kose, menya kuko umwanya wo waba uri muto kose, gira umwanya uharira umwana wawe. Nari nkivuga ku buzima bw'umukobwa, umukobwa agatangira agapfundura amabere, nari mbivuze ko gutangira kubona ubuzima bwe buhinduka. Ibyo iyo bibaye, atangira kubona icya mbere nicyo yagiye atangiye kujya mu kwezi, nicyo yagiye atangiye kuganirizwa n'abana bagenzi be, ati nagize ibyo mbona ku buzima bwanjye, na yewe nagenze gutya, byagenze gutya. Icyo gihe nabasha kubiganiriza ba bana bagenzi be, akabasha kubiganiza umusore mugenzi we, ashobora kuzakubera ko bitewe n'irari amufiteho, ashobora kumubwira ati ma impamvu bimeze bitya nuko utararyamanaho, ati si wigeze uryamanaho, ati reka kandi koko ugasanga ntiyigeze abikora, cyangwa si ntiyigeze aryamanaho. Nujye kureba abakobwa bacu cyangwa se abana bacu bari gutakaza ubusugi bakiri bato, bari gutakaza indangagaciro zo kuba umuntu ari umukobwa akiri muto. Kubera iki? Igitsure cya papa we, igitsure cya mama we yarakibuze, ari kubona igitsure cy'umukozi. Rimwe na rimwe hari ubwo ushobora gusa iby'ubu byarakomeye, yaba ari n'umwana w'umusore cyangwa se kaba ari n'akana k'agahungu, ugasanga rimwe na rimwe gafatwa ku ngufu n'umwana w'umukozi, wa wundi udufashe imirimo yacu ya buri munsi mu rugo, akarani kazabivuge. Kubera iki? Ntaho kabone akabikubwirira. Turibaza tuti iyi si ikoranabuhanga turayireramo dute, cyangwa se turayibyariramo dute, cyangwa se turayishakiramo dute? Mu by'ukuri n'ibihe hari ku ruhande rwanjye, nasaba Minisiteri y'umuryango ifite umuryango mu nshingano kuba hafi y'ababyeyi, kurenza kubabwira ngo mukore biriya, mukore mu cyamuhereze, kuko umwana numurera kuri izo mbuga agakura ibyo byose abibona, agakura iyo mico igiye itandukanye imugwa mu matwi, ayo mashusho agiye atandukanye amugwa mu maso. Navuze ni umwana uko byamera kose, sinzika mbaho urugero, nibande bibuka ku bantu bibuka akantu kitwaga disque, yitwaga disque, yitwaga disque, yitwaga gutera, sinzi ukuntu, ariko hafi aho ngaho sinzi uburyo kwitwaga mu mazina, ariko ni akantu kabaga gakoze mu buryo bwa kare, noneho ari mpande enye, kakaba karimo akantu kikaraga kameze nk'agasashi, ukuntu hari ngira ngo abantu bamurira imiceri, abantu barinda inyoni baratuzi cyane kuko badukoresha, sinzi naho tukiba, ariko umukino turacyaba cyane. Hari n'ababyeyi ba hano mu mujyi nabo batubitse, hari kubera amaradiyo, yenda baba bamaze kujya mu yandi majenerasiyo, andi maradiyo bari gukoresha umunsi wa none. Ako kantu rero iyo kabaga kari gucuranga muri radiyo, kabaga kari kwikaraga kikaraga kikaraga kikaraga, iyo kahagararaga kabaga karapfuye, cyangwa se iyo radiyo yabaga itari gukora ntabwo kikaragaga. Rero ubuzima bw'umwana cyangwa se ubuzima bw'abana bacu nabwo nuko bumeze. Iyo umwana ari gukura akura ubuzima bwikaraga, ubwonko bwikaraga, burahura, bwiga, bureba ni iki kiri gukorwa. Ngaho noneho ibaze igihe bwa bwonko bwa wa mwana buzaba buri kwikaraga, buri gushyira mu bikorwa bya bindi bwa bwonko bwarahuye muri kiragihe. Igihe cyari igihe cyo kumwitaho utabashije kubona umwanya,
ni imyaka yawe ugezemo urashaje nicyo gitangiye kubona cyo kwita ku bana bawe utangiye kubona igihe cyo kubitaho nyamara ibyo bihe byarahindutse byarabaye ibindi bindi wa mwana atacyumva sibyo hari n'ababyeyi nabo bameze batyo ugasanga umubyeyi ntiyumva ntagirwa inama umubyeyi ntabasha kumva umwana nigeze kuganira n'umwana mujye mutubabarira yaboneka tuba tuganira n'abantu benshi yende nituganira ukamubuhamya bwawe icyo nzakora nzirinda kukuvuga izina ariko igishoboka nuko icyo tuba twaragane cyangwa se ubwo buhamya bwawe waramaye kandi bukubabaje hari abo bushobora kuba bwabera imbaraga ibazahura muri bya bindi turaganira arambwira ati ku myaka yanjye irindwi ntago nagize amahirwe yo kuba ndi kumwe n'ababyeyi banjye gusa nyibafite banyitagaho cyane cyane uwitwa papa yanyitagaho yamenyaga buri kimwe yamenyaga ko twakarabye yamenyaga ko twari ibyo byose akabimenya ariko nyuma kimara gupfa cyangwa se kimara gusinzira ku bakristo ntago twongeye kubona ayo mahirwe mama w'ubwe nawe yahise adutaragenda kubw'impamvu z'ubuzima ibi mbabwira ni true story ntabwo ari ibintu by'ibihimbano bamwe muvuga ngo kuri zimbuga ngo nyama ngo haba ibinyoma ntabwo ari ibintu by'ibihimbano ni ibintu by'ukuri umwana arambwiye ati kuva iyo myaka twabaye ngo byabaye ngombwa ko turererwa muri famille kandi dufite uwitwa ko ari mama yaradusize yaragiye ubuzima bw'umwana n'umubyeyi burya ni ubuzima burebure n'ubuzima utapfa gufata gakanya gutyo gusa ngo ubwumve ko ngo ubufate mu kiganza ntabwo bwana kwirwamo amateka y'umwana n'umubyeyi ni amateka maremare udashobora gukura mu biganza udashobora gushyira mu biganza byawe uko wiboneye undavuga undi wese umwana arambwira ati ibyo gihe icyo gihe nagize igikomere cyo kubaho nderwa n'abitwa ko atari ababyeyi banjye ariko bo muri famiye mbafata nka ba mukadata kandi mfite mama umbyara uko nagendaga hirya no hino nari maze gukurwamo ibitekerezo by'uko mfite mama ariko abandi bakambwira ati nyamara wa mwana nubwo hari ubona bagufata nabi nubwo hari ubona batagufata neza ariko nyamara ufite mama ni se mama bahe ko ntaza hwanabo umwana arambwira ati baje kundangiraho mama yarari mu karere kamwe ko mu burengerazuba bw'u Rwanda arambwira ati mfata umwanya wo kujyayo ariko icyaje kunungura ni uko naje gusanga urukundo nari guhabwa na mama ntigeze nduhabwa na gato no kuva mvutse kuva papa apfuye kuva mama dusize gutyo urwo rukundo ntarwo nigeze mbona icyaje kuntungura kirenzeho nuko naje gusanga noneho nuwo nsanze kari mama aho nakuriye abo nita ba mukadata b'ubwabo bamurusha ubumuntu n'ububyeyi sibyo mu by'ukuri washobora kumva agahinda k'uwo mwana ushobora kuvuga ati mfite mama ariko mama rimwe uramubaza se ubiti ufite mama akakubwira ati se mvuge ko mfite mama ati papa we nawe mfite ariko mama ndamufite abahese ati simbizi ngaho mbwira mubyeyi uri kutwumva muri kano kanya cyangwa se wowe uri kutwumva muri kano kanya ubwo buzima bw'uwo mwana wabayeho gutyo wakuze gutyo muri icyo gikomere cyo kumva ngo mfite mama ariko umubyeyi ugasanga nawe ntabwo ashaka kwikoza umwana bishobora kubaho kubw'ibikomere muba mwaragiriranye mwebwe mwashakanye ari na bimwe twatangiye tuvugaho ushobora gusanga umwana uyu munsi wa none ashobora kujya ashobora guhura n'iyo depression ikomeye gutyo yabonye yabayemo ku bintu yakuriyemo kubw'impamvu z'ababyeyi kubera iki ntabwo bagize umwanya uhagije wo kwita ku bana babo ntabwo bagize umwanya uhagije wo guhereza uburere umwana wabo ugasanga umwana afite icyo gikomere aragikuranye aracyubakanye ukibaza noneho aba yatari umwana hari cyangwa se umuntu ubasha gutekereza ngo areke gutwarwa n'izi mbuga areke gutwarwa n'amarangamutima y'ibyo abona uko urugo rwe rwazamera ni urugero nari mbahaye cyangwa se ni akari gacemo na kugira ngo wenda turusheho kugenda twumva neza iki kiganiro ariko niba ari iminsi mibi babyeyi niba ari iminsi mibi rubyiruko niba ari iminsi mibi basore n'inkumi tugomba kuba maso ni iyi minsi
umunsi ku munsi urwego rw'ubugenzacyaha RIB ruravuga ruti nyaboneka mwirinde gukoresha imbuga nkoranyambaga nabi, mwirinde mwirinde guharasingana, mwirinde kubwirana nabi, mwirinde gutukana. Ariko ibyo byose ugasanga birakorwa n'abitwa ko ari abakozi b'Imana cyangwa se ko ari babandi bitwa ko basenga mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Ukibaza umunyarwanda niba yararimbye ngo ko mbona bungu ese ko mbona mbese ko bucya bukira amaherezo azaba yahe, mbese ko mbona mbese ko bucya bukira amaherezo za ko bucya bukira amaherezo y'ibi bintu azaba yahe. Turakibaza tuti umubyeyi muri isi y'ikoranabuhanga tutwitware dute? Hari indirimbo n'abana ba Gikondo ngira ngo hari twanayitangije ngo umubyeyi ita ku mwana wese nk'uwawe gira urukundo. Aho ibintu biri gukomerera ni uko usanga biri kugenda bityo abo twita bashangazi, abo twita batantine, abo twita babandi bagomba kutugira inama muri ya mibereho yacu, ubuzima bwacu bwa buri munsi, bwa gisore igihe dutangiye gushaka uburyo twahitamo, nabo ubwabo bari kutwerekeza kuri ayo marangamutima y'ibyo ya bya bindi banyuzemo. Yari ngivuga ugasanga wa mwana w'umukobwa atangiye kugira ya myaka y'ubukure, atangiye kujya mu mihango, atangiye kubona hari igihinduka ku mubiri we, atangiye kubona hari igihinduka ku buzima bwe. Ibyo birabaye wa mwana agiye kugisha inama wa mubyeyi rimwe na rimwe utagize iki, utari muri bwa burere bwa Gikristo cyangwa se utari bwa burere wowe ubwawe nk'umubyeyi ushobora guhereza umwana wawe, cyangwa se utari muri bwa burere bw'ubunyarwanda se cyangwa se bwa ndu umunyarwanda, ugasanga amushizemo ibintu, amubitsemo ibintu, wowe ubwawe ku buryo kubimukuramo bizagorana. Bizagorana. Hakwibaza se wa musore kuki ibyo ngibyo uri kubivuga ukaba uri umusore, ariko nyamara umunyarwanda aravuze ngo igi ryahanuye iki inyoni. Wakumva hari ibyagufasha ukabyumva ndetse ukanabigenderaho, kimwe nk'uko naba nicyano cyangwa se twaba twicajwe hano twebwe nka kwirira TV turi kugira ngo reka dufashe bagenzi bacu, reka dufashe urubyiruko bagenzi bacu babashe kumva isi, iyi generasiyo y'isi turimo uyu munsi wa none iri kudutwara buhumyi, iri kudutwara, ikatwibagiza ubumuntu, ikatwibagiza ubunyangamugayo n'ubugwaneza. Ibyo byose biri kugira iki? Biri guterwa n'abo dukomokaho, ababyeyi bacu. Uze tuvuge ngo ni leta mbi, ibyo tubivuge iteka n'iteka. Nyakubahwa His Excellency Paul Kagame atubwira ati ubunyarwanda, atubwira ati mubyeyi zirikana ko nta wundi umuntu ushobora gushakira igisubizo cy'ubuzima bwawe n'urubyiruko n'uwo. Uyu munsi niba twese tuza kuri izi mbuga nkoranyambaga, hari abaziriho ari akazi, hari abaziriho ziri kubacumuza, hari abaziriho bari gusebanya, hari abaziriho bubaka, hari abaziriho basenya. Ibaze kuba uri umugore ukemera ukihandagaza ukajya ku mbuga nkoranyambaga ukavuga uburyo wasambanaga, uri umupapa uri kujya ku mbuga nkoranyambaga uri kuvuga uburyo usambanyije abakobwa benshi cyangwa se abagore benshi, wabimenye aho ukabyicuza, aho kugira ngo iyo mico yawe wa mwana uri kubaka ayo mateka uri kumwubakira n'ayahe. Icya mbere nubivuga gutyo, uyu munsi abana barakurikira YouTube, barakurikira Facebook, barakurikira Instagram, bityo uri gushyira icyashya kuri wa mwana wawe uri ku ishuri. Baba ni niba mubona bavuze ko dore cya cyana iwabo yise ni igisa ni umusambanyi, naho uri kinye nenge gukoresha imvugo itari nziza, sibyo? Rero dukwiriye kuba abo tugomba kuba mu bihe bisa nk'aho biri kugora, ibihe bisa nk'aho biri kugora abantu tukabibamo ariko tukabyihanganiramo. Sinzi umugabo ni Hoseya wigeze kuba afite umugore, Hoseya afite umugore w'umusambanyi, ariko kubera ko Imana yirera muha icyo kigeragezo umugore Hoseya ufite urugo bate gasimbuka gasimbuka urugo, ibaze nawe umugore usimbuka urugo akajya gusambana, byanarenga Hoseya agasanga abagabo hehe mu buriri bwe. Kubera iki?
Hose yari umugabo w'intwari kandi witonda. Nyuma nyamara nubwo yagerageza kurakara, yumvaga rya jwi yatojwe kuva kiri umwana kuva kiri muto, rya jwi ry'Imana rimuhoraho ritandukanye n'ab'uyu munsi usanga ibyo byabaye ugatangira ukabyukira mu nsengero ngo wagiye gutanga ubuhamya. Wagiye gutanga ubuhamya, nyamara ubwo buhamya uri gutanga ntabwo uzi ko uwo muri kubana uyu munsi wa none adashoboye kubwihanganira. Wawundi uri kububwira mu maso ako kanya barakurira bakugirira agahinda, ariko nibasohoka hanze baraguhema, baguheme bakubwire kuri igishwi, bakubwire ko ntacyo umaze. Dukwiriye kwitwara dute se igihe tugeze muri ibyo bintu? Ubuzima bwacu buri pasono kuri twebwe. Nta wundi muntu ufite ubuzima bwacu, nubwo yaba umwana, nubwo yaba umugabo wanjye, nubwo yaba umugore wanjye, ni njye ufite ubuzima bwanjye, nta wundi ugomba kubumenya. Gusa nsagurira umuryango wanjye, ndawusagurira, umugabo wanjye akawusagurira, umwana wanjye akawusagurira, kugira ngo bwa buzima bwose tubuhurize hamwe. Nono niba ari bigenda bigende, niba ari bigawa bigawa, niba ari bishimwa bishimwa. Ariko babyeyi muri ko twumva muri kano kanya, mukwiriye guhereza abana banyu umwanya uhagije. Rubyiruko namwe kandi, ntabwo ari cyari cyo gihe cyo kugira ngo twumve niba turi kuri buzimbuga, niba uri gupostinga ukabonwa, ukabona abantu benshi bakubwira ngo usa neza, umeze neza, ufite amabuno. Ubu bakobwa barajwe ishinga no gushaka amatayi, barajwe ishinga no gushaka amabuno. Iki ni ikiganiro nzajya nkora buri ngaruka cy'umweru, buri cy'umweru nzajya ngikora. Ntabwo nababwira ngo umunsi ni ryari, ntabwo nababwira ngo igihe ni ryari, ariko nuko nzi ko buri cyumweru nzajya nshaka nishakamo izo mbaraga zo kugira ngo ntegure ikintu kiganiro. Sanga umwana w'umusore arakuze, yumvise ikiri muri we, ikiri tagati ku buzima bwe ari ukuba afite amatuza, ikiri tagati ku buzima bwe ari ukuba afite iki, afite aba girlfriend benshi. Umwana w'umukobwa akuze azi ko ikitwa ari kujya kuri TikTok, ari kujya kuri Instagram akambarirayo ikariso, ubundi akabyina mabuno hariya hejuru. Niko kubaho, nibwo buzima, niyo si y'ikoranabuhanga. Umubyeyi nawe arabireba ati yego, none nkora iki? Kari ku buzima buri kuntegeka, nta mwanya nabonye wo kuganiriza umwana wanjye. Nabamuganije bamaze kumuhindura uwundi. Ugatangira ukikoma umwana wawe, ugatangira ukifa, ugatangira ukiteranya kuri bagenzi bawe, uti ni abana banyu banyandurije umwana. Ni wowe wamwanduje akiri muto, ugiye wamuhaga telefone, nyamara n'umu managinge. Ubundi ubushakashatsi mu mikurire y'umwana bunatubwira ko umwana w'imyaka itatu atagomba kwerekwa ibintu by'amafilime, nubwo nyine ryo si turimo, ariko ntabwo agomba kubyerekwa. Kubera iki? Ubushakashatsi bwakomeje kugenda bugaragaza ngo tuba turi kugabanya ubushobozi bwo gufata, tuba turi kuganya, turi kugabanya ubushobozi bw'umwana mu mifatire cyangwa se mu recordingire y'ubwonko bwe. Tuba turi kugabanya ubushobozi kubera iki? Bya bintu byinshi bimwirirwa mu matwi, bya bintu byinshi bimwirirwa mu maso, akabyose ari kurwara kugira abifate. Rimwe nibwo nigeze kubona, mujye munadusabira abantu twirirwa kuri izi mbuga, njya kubona mbona umuntu w'umugore rwose, mbona ukuze pe, ukuze rwose, ariko yari umuzungu. Aranyandikiye hayi, ndamubwira hayi, mbaza uko meze, ndamubwira meze neza. Ubwo numvaga nyine ko ari abantu banejejwe n'ibyo dukora cyangwa se nivuga butumwa turi gukora kuri izi mbuga. Ariko mu minota mike cyane ntangira kubona ameza, amashusho umugore afite akana ari kukisambanisha. Akana, kuki tudatekereza se niba uyu munsi none hariho abatinganyi? Kuki dushobora gutekereza ko abatinganyi? Hari amabanga menshi abana bacu baduhisha, hari amabanga menshi urubyiruko bagenzi banjye bahisha ababyeyi babo, hari amabanga menshi abasore bagenzi banjye bari guhisha abakunzi babo cyangwa se bari guhisha ababyeyi babo. Kubera iki? Mumva ko nibabivuga rimwe na rimwe hari ubwo bashobora kugawa cyangwa se uwagawa bigatuma tongera kugendera muri ya gahunda ashaka kugenderamo. Gira umwanya niba uvuye mu kazi,
inama rekanga ni ku musozo w'ikiganiro nene kugira ngo ibyinshi tuzanye tubigaruka bitewe nuko muzajya muduha ibitekerezo cyangwa se buri wese muzajya mwumva icyo tugomba kuganiraho kuko buri munsi burisije waba uri umubyeyi waba uri umupapa ushobora kutwandikira wifuza kuganira natwe kuri iyi ngingo kuko ni ikintu giteye ikibazo fatanya natwe kubaka umuryango nyarwanda tufatanye na ministeri y'umuryango gufasha abanyarwanda tube ndi umunyarwanda sibyo hari ikintu nari ngiye kuvuga Imana irakoze irakinyukije nari nkibagiwe niba uvuye mu kazi ukabuvuye mu kazi saa saba z'ijoro zirikana kujya kureba uko abana bawe baryamye n'ukuntu bameze ushobora gusanga umukozi arara mu cyumba cy'umwana wawe cyangwa se ugasanga wa wundi wizeye wa mwene wanyu wasize wizeye kuko azita ku bana bawe niwe uri kukwangiriza abana b'abakobwa cyangwa se abana b'abahungu zirikana icyo kintu kizirikane kandi ukigira umuco nujya mu kazi mu gitondo umwana ubwenge bw'umwana burya buba bukiri buzima ntago buba bwakangirijwe nabyo nakubwiraga fata umwana wimuha umwanya wo kumwereka ayo mafilime umukozi araba ari mu kazi araba yibereye mu bindi by'amasuku narangiza nabona umwana ari kumutesha umutwe acane televiziyo acane telefone acane laptop amuhereza atakira apfa kuba icyo umukozi washinzwe ni ukurera umwana kandi umwana akara akamurira ntariri nta kindi akarya ibyo bindi nibimureba ibyo bindi byo kuvuga ngo umwana akeneye ubuzima buzima ngakeneye imico imeze gutya ibyo nibimureba sibye ibyo umukozi cyangwa se ibya wundi udufasha akazi ko mu rugo ni ibyo ngibyo ariko se ngiye nk'umubyeyi ndi kubaho nte muri ubwo buzima bw'umwana wanjye ndi kubaho nte muri iyo mibereho y'umwana wanjye nteganya ko azaba kazamagarira ejo hazaza this time rero kuba wumva umukristo bintu bibabaje biteye nagaye nibi nzabigarukaho mu kiganiro cy'ubutaha ariko nsoza kugira ngo hari tuzajye dufata n'umwanya muto utari munini kugira ngo abantu babashe kumva ibyo twavuze cyangwa se babashe kumva ibyo twaganiyeho ni byiza kandi ni ingenzi ko wowe umubyeyi ugomba kumvira umwana wawe kurenga ko ushaka ko umwana akumve ariko nyamara ntabwo rero umuhereza irinde nubona umwana yazanye ikintu kidasanzwe mubaze byagenze bite sibyo mubaze ni ibiki byabaye mubaze umwana wanjye mubaze amakuru yiriwe ariko mubaze uko byagenze mu rugo uko byiriwe naba ari umwana uzi kuvuga kurya burya abana ntibagira ibanga hari nubwo uzajya ukabona uko umwana ashatse kuvuga ariko umukozi akamureba ikijisho cyangwa se wawundi umurera ari kumureba ikijisho ari kumubuza kuvuga ejo yagira ngo aribivuze umwana kirwa ari gupfinagaza ari gupfinagazwa ariko umurya icyumu cyangwa se ari kubera iki yaravuze fata umwanya wa umwana wawe mwihererane umujyane mu cyumba cyawe anaharebe umwereke nyine kuri umubyeyi w'icyubahiro umwereke nawe akubone akwisanzureho bityo nakwisanzuraho njya nkunda kubibwira abantu benshi wa mwana w'umukobwa wawe wamaze kugira muri ya myaka y'ubwangavu natangira gutekereza atangira kubona yatangiye kumera amabere agatangira kubona yatangiye kumera utundi tuntu atangiye kumera utundi dusatsi yenda ku ruhande rwa utuntu atarasanzwe abona mu mibereho ye cyangwa se ku buzima bwe nawe ubwawe ubumureba kamubwira uti mwana wanjye ndatwicare musaba bikwereke ubone ko yageze muri ibyo bihe niba ubwo ndavuga ku mwana w'umukobwa cyane abikwereke ubone ko yageze muri ibyo bihe nubona ko yamaze kujya muri ibyo bihe unamubwira uti mwana wanjye itware gutya nugira gutya ukaba gutya ukagira gutya uratwita umubwize ukuri sibyo umubwize ukuri muhereza ukuri guhagije ubwira uti nubikora gutya bikagenda gutya ukirangaraho uratwita nawe se nutabimubwira azumva gutwita icyo ari cyo se wapi ninza ndi umusore wifite irari nkabona akana kaze nk'ako ngako nkivuza kuryamana nuko nkangatira n'iyo nda nkakabwira ni reka
reka tuyikuremo kazabyumva. Ariko nubwira wa mwana wawe ukamubwira buri kimwe cyose, ukamubwira ibyiza byabyo, ukamubwira wimubwira ibibi byabyo gusa, mubwire n'ibyiza byabyo, ariko wibande cyane ku cyitwa ibibi, kuko buri kintu cyose cyiza kiba gifite n'ingaruka. Si byo rero, reka mbashimire by'umwihariko mwebwe mwafashe umwanya mukadukurikira, by'umwihariko mwebwe mwafashe umwanya mukumva kino kiganiro, nuko hari byinshi byiza kandi mwungukiyemo by'ingenzi byabafashije. Reka mbifurize amahirwe, mbifurize umunezero muri byose. Sorry, mbifurize umunezero muri byose. Reka nsoreze ahangaha, munyarwanda aravuze ngo havugwa menshi akumva beneyo. Wumvise, numvise, hari icyo ngomba gukora, icyo tugomba gukora twese kugira ngo byibuze tubashe kubaka umuryango muzima. Utaha tuzaza turi kuvugana no kucyitwa imirambagirize y'abasore b'uyu munsi. Nicyo tuzaza tugarukaho turi kuvuga, tukiganireho, tugifateho umwanzuro. Niba uri kutwumva, mbwira uti ndashaka kuzatanga igitekerezo kuri muri icyo kiganiro, uracyumvise, uri umubyeyi cyangwa se uri umukobwa, mbwira uti ndashaka kuzatanga igitekerezo muri icyo kiganiro, nta kibazo rwose, dupfa kuba turi kubaka, ugitange ugitambutse. Nitwa Théophile Byusenge, ndumva birangiye hari n'ubuzima bwongeye kumpinduka, ubundi natangiye numva nabwo butameze neza, ariko ndumva bikomeje kuba bibi cyane, kuko muri ino minsi ubuzima ntabwo ndi kumva buri mu gitereko nk'uko nsanzwe mbuzi, cyangwa se nk'uko musanzwe namwe munyumva. Amahoro kuri mwebwe, bayi, ndabakunda cyane. Nitwa Théophile Byusenge, iyi ni Kwiringira TV.